guhuza ubusizi n'umuziki kuko n'ubusizi n'ubuhanzi uvuze ngo ubusizi n'ubuhanzi abumeze nk'aho ucanguye ngiye impamvu nyamukuru rero ni umunsi cyo gukorana na Rusine kugira ngo ningera mu banyarwenya burya ngiremo abantu banje nakorana n'abamizisiye ngo ningera mu muziki naho ngiremo abantu banje nibyo bikuza uruganda wahisemo mba numva icyambere mfite ku mutima ni ugukora ubusizi mpaka butarangiye kutarangira kwabwo rero ni ukwanda ni ukugera kuri burumwe hahandi mu cyaro harabona igindigeze ejo bundi gutemberera numva gucuranga kibobo hirya iyo urenze Kigali biba binejeje cyane umwaka wanjye ndawushimuye umwaka hari ibyo nagerageje gukora hari ibyanyufurutse mu biganza ntabashije kugeraho ariko umwaka utaha nibyo nzaheraho Alright, sinonje kubaha ikaze ngenzi Orfe Bayo ininyarwanda TV hano tukaba turi ku kibuga cy'indege aho tugize gutya umuhungu tuba turahuye cyane bitarabaho akaba ari rumaga rumaga tugwaye ikaze ku nyarwanda ndanezerewe cyane uranezerewe uko ndimo kubivuga ugambisha gahanga oya ni amahoro yego nta kubisa kuganira ku nyarwanda z'ubwo urumva bakambya gahanga ushingiye kuki oya ntago ari igihe ahubwo urabona harimo akantu kindi ariko ari ikintu kimwe ngize Imana ndakubonye vuga buhoro ubusanzwe ariko ukunda kuvuga oya ariko mvuga buhoro nkumvikana cyane ntekereza ko nicyo nicyo cyaruta kuvuga cyane nkumvikana buke rumaga ni umusizi afite nibindi akora ariko reka tuganire ku busizi bwiwe gatoya rumaga yagize gutya ahura na Juno Kizigenza ati bikiri muri ibyo ngibyo mu gihe abantu bakizubaye gatoya abazanya Aline Sano rumaga wagerageje gute guhuza umuziki nubwo wenda bishobora kuba biri ahantu hamwe biri muri package imwe ni gute wagerageje guhuza ubusizi n'ubuhanzi kuri iyo guhuza ubusizi n'umuziki kuko n'ubusizi n'ubuhanzi uvuze ngo ubusizi n'ubuhanzi abumeze nk'aho ucanguye iteka muraniga igishya nakora ku busizi kugira ngo nibura ndebe ko bwagera imbere tukabamo gutera umugozi ku nkingi zihamye izo dufite inaha mu nganda z'ubuhanzi harimo umuziki hakabamo komedi hakabamo sinema na teatre ubona ko uramutse ushyizeho ibintu byawe ukabasha gukorana n'abantu bakora ibyo bintu nibura hari abantu babugira mu bantu bawe ngiye impamvu nyamukuru rero ni umunsi cyo gukorana na Rusine kugira ngo ningera mu banyarwenya burya ngiremo abantu banje nakorana n'abamizisiye ngo ningera mu muziki naho ngiremo abantu banje nibyo bikuza uruganda wahisemo kandi urwanda sanira none n'ubusizi akenshi nkunda kukubona mu rwenya ari nacyo rumuvuga ati ba Rusine nkunda kubona mu rwenya ngarutse ku busizi umuntu ashobora kuri ubusizi mu rwenya yego ubuse ushobora gukora ibisigo by'ubuse mugatera ubuse rwose nko mu ntambara y'ibinyobwa turatebye Rusine akagenda akagara rwose akansindira inzoga akayivuga imyato nkaza nkavuga icyayi ariko umuntu ukabona ko uretse kumva ubutumwa gusa arimo aracishamo akanongera n'iminsi yo kubaho ugaseka bitewe n'uburyo ingingo agiye uyivunagura nimba ntibeshye uri muto simvuga wenda mu bukuru cyangwa mu myaka ibyo ari byose reka ngaruke ku kinyarwanda gikomeze gukoreshwa urebye n'urubyiruko ruhari muri ibi bihe turimo reka mvuge kuri slang ari slang zigiye zitandukanye utekereza ko ubuna nkawe rumaga ikinyarwanda gisa nk'aho gikomeye reka mbyite gutyo nk'uko wenda mbikoresha muri hotel ihari n'iki abantu bagerageza gutahura ubusizi ukunda gukoresha ntago ari bose burya nizo slang ntago ari bose bazumva umuntu ashobora kuzikubwira bitewe n'urugerageza azivuga nka Kizigenza ajya avuga ibintu nka sigara ajya avuga ibintu nka sigara nkumva ntago ari ikinyarwanda akambwira ibyo mbiganira na Bushari igihe tuba turi muri kumwe rero ni amahitamo yose wagira ku rurimi burya iyo uri kubivuga ari ubitekereza akenshi ashobora gusigaho intambwe ntekereza ko ibyo navuga byose ntago byumva ijana ku ijana ariko nkura kurya igihangano n'undi kucyubaka nkihereza urutirigongo cyangwa nkaca nk'imbonerahamwe hahandi nutanumva ibintu byose navuze ariko ushobora kuganira ibyo navuze navuga nt'umwana araryoha ugakurikira imbonerahamwe y'uburyo nagiye nshushanya igihangano ukaba wabiganira uburyo umwana aryoha ubivuze mu magambo yawe nibwo buhanzi ikindi ubusizi niko bumeze ni ugusumbya intambwe aba uri kubwira ndamutse ari ibintu uri bwumve ntekereza ko
bwajya mu ngeri z'imivugo ugerageza guhuza wenda nk'uko wavuze nka Rusine ukora urwenya unamushobora gukorana ikindi kintu kandi kikavukamo ikintu uwo mugabo ntari kure ari ikinyami intambara y'ibinyobwa nakubwiraga nayikoranye na Rusine n'ukeza ngabo hari n'ibindi byinshi tuba duteganya gukora ngerageza gutera umugozi wanjye ahantu hose nzi neza yuko nshobora gukura abantu baza tugakora uruganda rw'ubusizi narwo turabikeneye Yes, ni Rusine ni nyarwanda nyuma yo gukorana nabo barugo ni Rusine narumaga nawe by'umuheta navuga uyu mugabo hanyuma reka wenda ngaruke ku busizi n'ubundi ukora urubyiruko rubyakira gute ubyumva feedback ahubwo byabaye biki rwabikunze ahubwo meze nk'umutetsi wazanye agashya ku isoko aba muhisi n'umugenzi wese akifuza ukagura nageza aho mba produits zo gutanga zibankeya binsaba gukora cyane no gukangurira abandi babifite kugerageza kubitanga kuko abasizi ni benshi mu gihugu ariko abakora mu buryo bugaragara baracyari bakeye ku mpamvu zirenze imwe uburyo utanacira ifudi k'umuntu ukatakoze kuko hari byinshi bisabwa kugira ngo bino tubikore rero aba urubyiruko rubikunda cyane pe yes album igeze ubu ngubu igeze mu bugenyo kuko namaze gusohora nk'ibisigo nka bitanu asigaye ibindi bitanu bitarajya hanze ejo bundi ndashaka gusohora intango y'ubumwe nakoranye na nkonje cyane aruhukire mu mahoro urumva rero album irimo irakorwa duhuriye hano duherekeje umuvandimwe ari abari bantumyeho n'ubundi album hirya iyo ngiyo niyo nabonaga muri envelope muhaye mbere harimo aba bantumyeho yuko nabohereza nagiye nyigurisha kuri website ariko nkagurisha n'ama hard copy rero mba ngize amahirwe nkabona Clement arambutse nkavuga nti reka mutume hari aba barazintumyeho kazishyira mu ruhago ntugende mpero uyu noyo nguye yes Roma ubusizi ni ikintu kigari udashobora kuva ngo kigarukira hangaha nyuma wenda ya hano mu Rwanda utekereza iki igihe uzabona uri kurenga imbibi sibiye none kuko ndashaka ko bikunze kandi birashoboka kuko ubwo bushobozi turabufite ko bino bintu twabikora bikarenga imbibi bukajya hanze y'igihugu tukajya tugenda hanze tugiye gutarama ubusizi tukajya hanze tugiye kuvuga ubusizi abantu bakava hanze baje kumva ubusizi naha ndi gutegura ibintu byinshi binsaba byinshi ariko ibyo nzabasha gusohoza nzi ko bimwe bizanyambutsa nkagenda nkataramira abantu wiryo ngiyo pana kuntumaho ngo nyohereza album nze nyizanye njyewe nze ndiyo urumva nta kibiruta yes ngira ngo umuntu afite ukuntu agenda kura ariko akagira inzozi ari no kuntu ishyaka rikurya rumaga wowe wari umeze utyo gihe yes ubwo ni ryari ko nkikura kandi n'inzozi ubwo nzivuze naba mbyutse uko biri kose intumbero yanjye ntagarinye uraryabyo ne umva ati inzozi se inzozi z'umuntu burya azirotora akenshi igihe nizera ko inzozi ni nk'ibigwi rero buryo umuntu atashye cyangwa intambwe ku yindi z'ubuzima bwe zigize aho zirangirira nibwo ibyo bigwi bisigara naho ugiwe nkiriho nzahora nsinzire uko inzozi ziracyari nyinshi ariko mba numva icya mbere mfite ku mutima ni ugukora ubusizi mpaka butarangiye kutarangira kwabwo rero ni ukwanda ni ukugera kuri buri umwe hahandi mu cyaro harabona nigeze ejo bundi gutemberera numva ari gucuranga kibobo hirya iyo urenze Kigali biba binejeje cyane urumva rero niba hahandi hamwe tuba tuvuka kuri y'imijyi kuri aho twasanga iterambere ryihuse ushobora kugera ugasanga uko radio y'umuntu yiguriye kasoniteka arimo arumva kibobo arimo arumva amazi ya Nyanja bintera kayihayeho mba numva agiyewe rwose nezerewe cyane nkabona ko umuntu muri mu mwenda kuko babaje kubona igisigo gitwa wenda n'indirimbo ahubwo indirimbo yagahese ibisigo nka bine nicyo cyane neza cyane kuruta rero inzozi zanjye nizo ni ugukora ibintu ku buryo umuntu azagera akavuga ngo noneho bino bintu rumaga bihaye umusanzu hari icyo yabimariye ari bimwitura byakamwituye ikindi harimo inzozi zo kuba binkundiye nahereza amaboko abanduta ntanigura buryo ari n'uruta wayaha wenda utazi uburyo bikorwamo ukamubwira uti ibintu byakorwa gutya na gutya kuko njye ntabwo nari mu ruganda kandi nkeneye ko ibintu byakabyaye uruganda ejo bundi barimo baratanga ibihembo ariko nkabona turajyayo nk'abatumirwa twakagombye kugera itwe tubihabwa uyu muhungu uraseka n'ukuri ni ibintu byo bibikeneye kuba harimo abantu benshi kuko ntabwo umuntu azategura
igikorwa cyo gutanga ibihembo mu busizi harimo umwe babiri batatu biragoye amahitamo ahitagaragara ariko tubaye benshi utazakunda rumaga azakunda dina utazakunda dina azakunda kivumbi usange niho hashobora ngo kuko dufite abasizi ijana turashakamo abasizi icumi muri buhitemo tukabahemba asigaye gitunga umwaka urangire ari projet buri muntu agera mu buzima agira plan nyuma yuko kwakira feedback uri kugenda ubona muri ibi ngibi bihangano uri kugenda usohora muri bino muri uyu mwaka nubwo wenda bitari binoroshye ariko rumaga tumuteze wiki no mu mwaka ukurikira wenda Imana yabashije kukomeza kuduha ubuzima wenda icyo ndi bugarukeho ugiye umwaka wanjye ntago ugirwa n'amezi 12 icyo cyo wenda ningendera kuri kalendari George kalenda byo ndagusubiza ariko umwaka wanjye wasumba ibyo kuko ntago watangiriye aho wa kalendari utangirira gusa tugendeye kuri kalendari umwaka wanjye ndawushimye umwaka hari ibyo nagerageje gukora hari ibyanyufurutse mu biganza ntabashije kugeraho ariko umwaka utaha nibyo nzaheraho kubanza gusubiza ibyo mu murongo no gushaka ibindi bishya kuko uyu mwaka nasohoye album y'ibisigo 20 hari ari 10 bishyashya abantu batigeze bamenya umwaka utaha rero inzozi zizaba noneho ari gukurema ibindi bishya kandi birahari bikoze biremye ariko nirinze gushyira hanze mbere yuko wenda album yajya ahagaragara ni ukuvuga ngo rero muri makeya umwaka utaha munyitege album ni ukuyimara mu kigega nkamera nkaho intigeze nyisohora nibyo mu bisizi ufite ni byinshi ariko ari cyo wanditse uvuga uti iki sindakibagirwa kigira nta kimwe nanditse nakwibagirwa ariko ukwibagirwa ukunda ariko ati iki cyavuye ku mutima ati ntiburi kimwe ni ho kiva ariko mu by'ukuri impamvu album yanjye nayise mawe ni igisigo kiriho cyitwa mawe igisigo kitari cyajya hanze ariko nzi neza ko buri wavutse wese azagikunda ni igisigo nandikishije umutima cyiza cyane pe urakoze cyane rumagarika tugushimire bro ndanezerewe cyane urakoze nawe.